ariko rero nawe wa mugore urimo uravuga ibintu bigiye bitandukanye uragira yama y'amafaranga uri kucaganyukisha uratangiye ati imodoka iracyanyanditse hoteli y'Iyange uragira ati yama y'amafaranga ubu ubu naramenye cyane buriya DJ uyu mu mama se nabo mwizeye reka umva se nyizera uzi impamvu hari ukuntu umuntu atanga imodoka ngo nyizera umva se nanyizere umva se hari ukuntu umuntu agurisha atanga imodoka ntimugihite mujya gukora mitasiyo nanjye narayiguze nyemarana imyaka 2 ntarakora mitasiyo icyanditse mitasiyo n'uwo mwayiguze n'ubu konterivasiyo bamwandikiye zinzaho kandi yamaze kunyishyura none se ubwo wazi kuki se utamukorera buriya none nanjye ndongenda canganya ntago arayinsaba wa mudamu w'ikintu nakubwira ihangana ntari oya mani wambabare n'umugore wawe wambabare babaragira uyu mu mama ikigaragara cyo mitasiyo bayimuriye mu mupuri mu mitasiyo aya nawe tesha umupuri wanje nari usungu hari undi mugabo barashimuye ariko uyu na uyu datuwe narazina burundu ni forever none se sheri ikintu cyagushimishije nawe cyane cyane nibyo byo kucimura nta kindi yagukoreye kidasanzwe oya narishimye gukunda cyane ubyumva ndabemera ariko tubanza tugirana amasezerano hano ndabemera sana twebwe nta kintu babidutwaye shu none se ibyo rata oya nta kintu babidutwaye none se ubwo twe nta mutima mubi tuba dufite nese twaba dufite umutima mubi tukazana sinababwiye ngo ibyanjye na Brian nimukabyivangemo murasebye oya ngewe ntakagira n'umuntu uza kubinyoherereza rwose kuko oya tesha iti kubyo ryaramunaniye ntago yarishobora ibaze ko muri biganiro byanjye nabirebeyo kanyagwe mukafite muze wacyondi aha ndagushimi na ni store thank you koko ariko mwabana mugere amanyama n'ubugari oya sorry urashaka nzabaroge buretse gatoya bitongera bikancika shu akabi naho kajyembe bakunda kugira ubwoba bwo gutangira ubuzima ikintu cyose utatangiye ikintu cyose utatangiye ntago wamenya kandi kenshi iyo uhora ugira ubwoba nyine uhora hasi uba ugomba gushibuka ukavuga ati reka nanjye ntangire wenda byanga ariko natangiye wenda ngerageza uragerageza bikanga wanagerageje ariko oya tunavuye kuri ibyo ngibyo reka tuvugishe ukuri uzi ko n'umugore uhorana mu bwoba ko umugabo azamucika ahora n'ubwoba bagahora bamupyinagaza ikindi kandi reka ngembwire n'abanyamakuru bose bari hano kuri no live yawe mwabanyamakuru mwe niba umuntu yaraje mu mihanda aba yaraje wenyine aba yarazanye izina rye iyo mugiye guca inyuma mukajya gushaka ngo umubyeyi wa runaka mukajya gushaka ngo mwene wabo na runaka ibyo bintu uwo muntu ukaba ataramuzanye imihanda buri wese aba yarizanye ku giti cyiwe mama muri kujya kugira ngo mwerekane ngiye byarambabasheje bundi mbonye ngo papa wa Yamano ngo bamana ariko warabibonye narabibonye shabira oya shabira bintu n'ukuri kw'Imana oya wapi pe hariya mujye kuri Shakira mbona bita ikiganiro kiriyo eto sha wapi kabisa umubyeyi yaje none ikintu kibabaza mwana murifata mugafatirana umuntu uretse gatoya umubyeyi yaje afite inzara afite inzara afite agahinda kazongera gukura umunyu n'isukari uyisumufatirana mu marangamutima gize ngo baramuhaye umunyu arakamara sagafuka k'umuceri umuhaye sagafuka k'ibigori umuhaye wenda akajya kwiceshereza ahubwo ufashe kamera umufatiranye n'amarangamutima ye n'agahinda kiwe yaje kurebera umwana we umukoresheje ikiganiro umukwemo views nta n'ibihumbi 25 umuhaye byibuza ngo ugenda umugure reka ngo nagacumisha baba babifitera wapi nukuri ibyo bintu nabo umuntu baba bifite se nabo YouTube bahemba bafatesha yego YouTube guhemba ndabyumva ariko se niba wumva man ufatiranye umubyeyi wanjye Yamano se yarabuze oya biriya byo nagari byiza we nagari byiza Yamano yarayebeye kuzajyana kamera iwabo akayitunga se na nyina bakaganira cyangwa urakoze cyane none se mu gihe atabikoze wowe kujya gufasha Imana igihobanye none se ikiganiro yagikoze hehe mani kuri nuza harya urugendo ku rukiko shaba gushyira kuri kamera ikiganiro kiri ku rugendo ayiwe ariko shaba ni papa wa Yamano nya papa wenge nabanje kugira ngo bari kubeshya
shaniwe nese uriya musaza ungana ko yaza kwiyitirira umwana atabyaye ko oya ntago yaza kwiyitirira ntabwo Ibibazo. yabikora ariko nyine kandi sha ubu wabona baramuhaye na 5 by'itike ibi Ndubimuha. ariko bariya babasa nka 5 babimuha erega jyewe nuko bamukoresha ikiganiro nta kintu byari bitwaye ariko shu gufatirana umuntu w'umubyeyi kuri utamenyereye n'ibintu bya kamera ukamufatirana mu marangamutima uno muhungu wanditse hano aranditse ngo Shaki uri kweditinga nde ndi kweditinga se biradiyo n'amagashi ariko noneho mbana ngenda rushe pe TikTok izansaza nta mwuka mfite uri kugwa editinga nde ndi kwibaza ategereje guteka ari umuntu bari noneho basigaye barazanye ibintu bya AI ujya kora ukabona umuntu wagushyizeho amahembe ese we ntabwo baragutwitisha ye jyewe ibintu biruga bagorera noneho jyewe bandishije inyama banamitse amaraso bakize ariko mana abanyamakuru bakuri ino mihanda dore nzitaye vuba muzambabarire ariko ubundi baduhaye monetize ibindi tukazirwariza ye baba data we ntayo baduha ese Shaki wowe ntabwo ibibazo byakugezeho ngo byamonetize ibibazo by'iki bya bibazo barinda bari bagize n'ibindi biriya se kari iby'abantu bakoresha AI mva mbese cyakoze DJ njye niba hari ikintu cya mbere nkundira Shakira niyo yatuvuga niyo yagira ati nkunda ukuntu yiyemera buriya umuntu wiyemera cyane njye mba none umuntu atiyemeye ninde wamwemera erega umuntu none hari igihe aba amaze guhaga amaze kurya amaze gukubitamo igikombe nta kintu kiba kitatse ukuntu abari abahita baza tuvira kuri DJ wacu tuvira kuri Tasha wacu Tasha nakunda itiku ako se Shaki njyewe ubushyira byawe ubundi Shaki njyewe ushyira mu bintu byanyu unukashyira mu bintu byanyu mwivogonyo ariko Tasha yo aracyari icyondi ntago aratangira gutikura ngo azane n'akaribu nanu nzapfa ndi icyondi muri ibi bintu byanyu ndi icyondi kibi cyane Shaki utarajya gusura jihad utarajya gusura jihad uretse gato ya mwiyami sibyo ndagusabye mu bibi uzakora no mu byiza uzakora uzatubabarire n'ubundi turabizi ko nazibana zidakomana amahembe ntugirana n'ikibazo na Tera uzarucurumire uva imihanda wenda nk'imyaka 2 urumva utumuka uba ugiye urumva ibyo bintu byadi niba wajya kubimbwira ngo ndagusabye kubera ko buriya umva ko wihagararaho oya ntabwo byaba sheri nuranye n'umuturanyi ufite igiti cya avoka n'ibiganiro nzabikorera banza wumve mubaza ikibazo kimwe utari kunsubiza ntabwo urajya gusura jihad n'umunsi wa rimwe ndashaka kuzajya hari umuntu turi kubipanga muzatubwire kandi uko ni ukuri shana ukuri ko Imana muzajya gusura jihad hari umuntu uri Musanze urumva turi kubipanga njye nawe tuzajyayo kandi pe ayisoya muzajyayo wa mipangu wa darling ariya shani umuntu aba akeneye kureba inshuti ziwe nyine niho ara niho umenyera abantu mwana DJ Shakira ni umukire yanze no kudutumira ngo tujye kurya amanyama iwabo ayahagazeho ntabwo yabyanze igiciro kigeze ku bihumbi ngo Shakira ni umukire Shakira randiro ikindi kandi Shakira Tesha ugera ko Shakira duhaye ikiganiro natwe afite urupangi yamaze kurya agahagaranya ndakarukorera randiro wanjye tumaze gushwana mu kanya ndanamubwiye ngo nta n'uburenganzira afite bwo kuma piriyavi oya kubera iki bw'iki abufite he ntabwo ari inzu hayi Janine oya kuba ari inzu ye ntabwo bisobanuye ngo avogere umutekano wanjye ngiye kuba mvugira mu nzu ye nsakuza ntabwo binkuraho uburenganzira bwo gukora ibyo nshaka mu nzu nishyura buri kwezi uzabishima nayigukubita azahise akambura ubu se ku buryo wemerewe kunywera urumogi mu nzu y'abantu nuko narushoboye mbayibo ariko mana isi n'ijuru aha tuzajya gusura Shakira Bria tuzaza gukora ndabiyamye simba cyane iwanjye ndabiyamye nabonye agakecuru kamwe bita cunga umuntu kari kwivugishwa ngo ba Brian ngo wari ugiye kubaha ubugari n'inyama babukura he njyewe bano mbinjiza iwanjye kubera none se utujije dupfuye kacunga umuntu ngo ba Brian ngo bagiye umuntu ninde ngo bagiye kubagaburira ubugari njyewe nshinzwe kubagaburira ibyo bifu byanyu nabihaza
hoya nindi byose kandi wabivuze none mama ese ariko se Shakira udupfa inyama n'ubugari bwa turose ibyawe ugahita uca ugahita ugenda buriya twebwe erega ikintu erega shari wanjye utuntu twinaniwe twapfuye turi muri bwebwe baza wumve ikintu abantu baba batazi ntabwo twebwe nawe tuziranye kuri ino mihanda ariko ntabwo ni nacyo kibazo abantu ibaze we oya ntabwo twamenyanye kuri TikTok ikiganiro bibaye intambara uzi ko ngewe rero reka mukwicana ahubwo se ngize isaha ngewe ubundi se buriya niyantumira noneho nkajyayo banza wumve jewe izi saha ndi Shakira mbona bitaho kuri BBC yonyine gahuza miryango n'iyinumira umva nkubwire iyo bayita inyama papa iyo bayita inyama iyo umuntu ageze ku nyama aravuga kwe uzi yuko ngewe n'abantu benshi bamwe na bamwe maje kubona ibyo hanga live benshi ari abantu mbona hanga kuri TikTok nabana nabazi no mu buzima busanzwe naranababona n'amaso yanjye yego mba naranababona n'amaso yanjye ni segonda n'umunsi wari none we umutwe uranyishe none rero ikintu kinanangaza ni ukuntu nyine wenda nk'umuntu aza kwifata akavuga nk'ibyo bintu none se ubundi ubwo twaravuze ngo ubugari n'inyama ndumva ari njye Natasha twabyivugiye ngo tuzaza kurya ubugari n'inyama none ubundi ibyo muvuga biba bibiri ku mutima ubugari n'inyama none se umuntu ajya kubihinduramo ngo ashaka ese ujye umenya ko hari abantu bafite uburwayi bw'umutima esha wapepe man ngereka romba bwiza ngewe nzi kureba umuntu uvuga ikintu kuri nge nkabona ko icyo kintu kimininga gikuye ku mutima cyangwa se icyo kintu ari kuvuga nyine ari kuvuga nyine ibyo turi muri showbiz ari ibintu biri aho ngaho ariko ntabwo nzi ukuntu ahubwo abantu bagenda bakabifata bagashaka kubicukumbura bagashaka no kubikuramo ibindi bintu inzara iranyishe mwa bantu mwe ndenda gupfa banza ari nayo mpamvu umutwe uri kumbabaza n'iyi nzara ego wanzara we wajya bandashye bakudashye wariye mu gitondo nahuye n'umugabo yayura ambwiraga akazi ko uyu munsi sinzi aho gakora ndabaza se warariye iki ngo n'ubugari ndavuga n'abagore bo mu minsi y'imeruka we umugabo umurisha ubugari bwa mu gitondo ngajya guhaha ngajya gukora akazi nyoherereza seto niwe muturyo bebe ariko shatesha uvuze uturyo uranyibutsa nkumbuye isombe nzajya kurirya ari isombe basigaye bagura muri supermarket ngo bateke iminota 15 bararimbwiye shawe ngo bariteke iminota ahubwo ngo 10 kabisa ngo rikabarira hiye ntabwo riri ariko riba rifite intungamubiri ni biriya biba barabikoze nyine kubera ko abantu basigaye bakucana amagaze kubera ko isombe sinzi ko wayicana kuri gaze ngo uzayirye ayiwe ubu nibwo nongenzi nekereza ukuntu utesha uvuze ko umuntu aranditse ngo Shakira uri kweditinga ndi kweditinga ngo gashite nono ngo uri kweditinga nde ngo ndi kweditinga Sebiradiyo n'amagashi ndi kweditinga amagashi na Sebiradiyo Shakira w'umubosi kazi oya shamani ngewe cyo koza kurebera he uba nkubwire ngewe mu bantu bose bafitiye amatsiko kureba amaso ku yandi na Pastor Claude arimo numva nshaka kumureba amaso Gabriel wazababare tukajya gusura Pastor Claude none hino cyafite nakoze oya man mama Tony shanyoherereza sheri ndashaka kumureba amaso ku nanjye nuye hano ariko ntabwo birasekeje ntabwo nyine nibyo nshaka kukubwira abantu mba numva nifuza kubona amaso ku yandi Pastor Claude ni uwa mbere aho aragira cyangwa Pastor Claude ariko ni umwana mwiza Shakira nuko gusa wenda avuga ibintu umuntu umeze kuriya samutayimu uba usanga ari umwana mwiza mu buzima busanzwe ni ukuri hiza good person njyewe ndabibona ni ukuri kw'Imana ashobora kuba agira nyine ariko usanga nyine ashobora kuba afite amaraso mu mutwe urumva reka njyewe umwirukankamo ariko mbwira ukuntu Pastor Claude ari umwana mwiza njyewe nabonye ikiganiro nta gace ariko nabonye ntabwo nakibonye cyose yari yagiye ngo kwa Magashi mu rugo iwe noneho kandi yari ari kubwira nabi Magashi ari kumubwira ngo umugore wawe yarabimuke kandi uri mu rugo irwe wicaye muri sara Pastor Claude ni umumarayika ari innocent ari straight ariko ntagashyiramo ubwenge by the way ariko tesha iyo umuntu n'ubwenge se wa muntu we twabikoreye se ibyo ngibyo basi tubabarire ibiki ni umuntu wanditse ngo ariko tesha ngo iyo umuntu ababwenga arabakunda kuki mudasubiza sindi ayiwe urakoze sheri wawe ariko mujye mwohereza ibiro 5 by'ibishyimbo ngo hello ngo ndi mama Trump Shakira we umpuze nabo pemba baranda ndashaka kuvugisha umpuze nabandi
kandi turaha dore ngaba ahura nabo reka nguzamure yanditseho ngo iki izina rye niba ari ngo mama Trump reka ndebe ukuntu yanditse ahitseho ngo iratuza mwubaha uwo mubyeyi mama Trump umeze neza mubyeyi ariko winyayura mu matwi wo kahamba we shaka yanditseho ngo iki buriya ureba ukuntu mpfiriye hano nishwe n'inzara wanze kungura brochette ntabwo nakubwiye ngo waje mu rugo bakagutekera ntabwo yanditseho ngo iki ngo muzamure iratuzi nta n'uri mu tesha zamura sheri ntabwo nzi ukuntu bazamura bebe I do ayiwe njya hano nta modereta ngira ntago njya modereta se ubundi abashinzwe iki umbaze uzamura abantu no kubamanura hosta ndabanje ndagusuhuje hakurikireho Brian na Tesha ndabasuhuje utarise uhuye amahoro n'abafana y'Imana nabane namwe shalom ariko Tesha wagiye umbabarira mu matwi Tesha ngo shalom mbabarira nta shalom mama Trump umeze neza shawe meze bombo uwo Trump uzubaraduha iryo dolari abona ko bya ya modoka cyaranyishyuye cyagiye tukimara kuvugana ndakubura shawe hosta uvuze ngo ni mama Trump wa mugore wahaye umugabo imodoka wahonze imodoka wahonze umugabo imodoka bakayikurya ugasigara ugenda n'amaguru imodoka uyihaye undi inshoreke ngo ijye nyuma yo kubikubwira waneyisha abacyahise cyazima amafaranga ariko se ngenda nzira ikirari byanyuma mwabizanye hano uyu mugore asenye urwa mbere imodoka ayigomba inshoreke irayimurya mbaduje Shakira ngo ni wowe nawe gutuma umuntu ugenda n'amaguru ngo uceceka ugituma ntabwo numvishe inkuru uyu mumama ngo yakundanye n'umuntu amuha imodoka kuri charger uyu mugore yasenye urugo rwe rwa mbere rusenyutse akora divorce n'umugabo asigarana imodoka none inshoreke y'umugabo irarwinjira ibimuriye na ya modoka yasigaranye yarayamaye ariko ndagukunda gusa ngo bamukubise supiriyani baramuryohereza barayamenagura arangiza atanga imodoka nta supiriyani nshaka mu buzima abagore dufite muri iki gihugu none se mama Trump yari yaramuhaye imodoka by'urukundo gusa nyine yanshinyagurira narayimutiye uhonga se si ukuvuga ngo ni nko guhereza umuntu ikintu kugira ngo agukorere ikindi ndazi nyine iyo umuntu yagushimishije hari n'igihe utanga inka nta n'iyo ufite yari yagushimishije kuri wa puriji wajya byagenze gute mama Trump iyi nkuru irashaje ako buriya umenye ko twashaje twaragiye baze nk'iyo nkuru umuntu aba ataraje ngo nonoso akaguhuma amaso ugafata none se ubundi uyu mugore nawe buretse gato nanjye uyu mugore ndongere mugarukeho kuje uvuga ngo ninjye wa mugore ngo wahonze imodoka kandi mukajya ngo barayikwishyuye ibyo urumva ari byo umuntu azajya kumenyeraho none ariko si umugore uyu mugore imodoka yahonze ari yarayibona nabakundaga municecekeye narababuze pe Imana ishimwe ko mbabonye ubundi iyo nkuru ni Shakira wenyine uyizi nayimuhaye birambuye pe buri kantu nazo no yimereye kuri live sinjya nguvuga amabanga y'abagore ngo wabizanye kuri live ariko mana ngiye Shakira ndarusha umutwe uranyije wise ariko atazagira umuntu uvuga ngo Shakira bamubwira ibintu akaza kubivuga oya urarengana wowe urazivugira none se mama Trump wi umugabo wawe yaragushimishije nyine kwaje kwa pura umuhereza imodoka umugabo we batatandukanye inshoreke iramuryohereza ayiha imodoka agenda n'amaguru umva se nyine umva Tesha karame ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu babyita kwizihirwa yego hagiye ushaka kwizihirwa ariko se ubwo mbabarira nkubaze mama Trump kugira ngo wizihirwe utange iyo modoka ubwo uwo mupuri babagejeje he kanumbaze yari yawimuye babyita gukandagira yari yawimuye ariko mana yaje mwagiye mumbabarira gusa ayibo mana we ndapfuye ngo yari yawimuye ariko sha DJ ngo hari igihe umugabo wari wimura imodoka ari warayimwanditseho madame mama Trump
na telefone barayijyanye wisetsa baba we ariko sha sinza amadayimoni atera ariko man ngiye kuri TikTok ndagushije ngo ni munzamure nseke mu manuri ariko cyokoza tesha reka nkubwize ukuri dore ko bavuga ngo inkundu zibaho ntago nibona mu rukundo rwose ngiyewe nafashe akantu kanjye naguze kampenze narangiza ngo ngiye kugahonga umuntu ayagiye yava wakamuha gute se nawe kari kubucungiraho urakoze ahubwo uyu mudamu nawe rwose ntakare ahubwo uyu mama Trump ni n'umuboss umuntu unezerwaga umugabo imodoka we ubwo se urumva umupuri bawo wimura bakawutwara mu gihe ariko ndumiwe ndazitse cyakoze mana ngiye hagize umusore ushimisha akangubitira ku mupuri wa purija akageza ashaka na televiziyo uyu mugore agiye hatazizanye zose tamuha furati ariko uri igicucu wamukanye ariko umutwe uranyishe men wanyweye action 3 umva umva se kandi ibintu abavuga birimo inyigisho nuko abenshi babifata nk'urwego biri seriye abantu bari hano hanze bamwe barasinziriye noneho ngewe uretse n'ibyo by'imodoka ubu se kutangira ubuntu bakakubyaza 4-5 ntibanagufashe ubagutera inda baguherera nana bombo nana nanjye nakubajije ni iyo modoka wari warayimwanditseho ko ntabwo numva ukuntu bayikurya wapira cyanyanditseho mwama nta nubwo turanakora mitasiyo pe none se kujya utajya kubarega ngo bayigusubize muregera iki se ko yanyihereye amafaranga ko nabibwiye Shakira ahubwo nagize ngo wenda social media ifite n'agaciro niba yarabimenye niba yarakurikiye rayivu nashidutse ari kumamagara ajya kuma amafaranga kwa noteri ubwo se urumva bitarakugiriye akamaro nagize umumaro ko ubundi mu nyungu ariko njye navuze ko mbikesha Shakira nena namubuze kuva nabibwira Shakira orayivu ntago yahise nyishakira Chiduka tipe kandi naramubuze none se mama Tra iyo modoka ukimara kuyifata mu byo Shakira yagufashije byibuze wamuhaye nako karifute cyangwa kubeshya ni cyane ubwa mbere nongeye kuhura nawe ntago Shakira wamufatisha nta nimero ze nari mfite twe twahuriye kuri live y'umuntu ariko rero nawe wa mugore urimo uravuga ibintu bigiye bitandukanye uratangiye ati imodoka iracyanyanditseho ati ni yanjye uragira ati yamaye amafaranga ubu se umuntu aramenya cyane buriya DJ uyu mumama se ntabwo mwizeye reka umva se nyizera uzi impamvu hari ukuntu umuntu atanga imodoka ngo nyizera umva se nanyizere umva se hari ukuntu umuntu agurisha atanga imodoka ntimugihite mujya gukora mitasiyo nanjye narayiguze nyemarana imyaka 2 ntarakora mitasiyo icyanditse mitasiyo n'uwo mwayiguze n'ubu konterivasiyo bamwandikiye zinzaho kandi yamaze kunyishyura none se ubwo ngo kuki se utamukorera buriya none nanjye ndongeye ndacanganya ntago arayinsaba wa mudamu w'ikintu nakubwira ihangane ntari oya mani wambabare n'umugore wawe wambabare uyu mumama ikigaragara cyo mitasiyo bayimuriye mu mupuri mu mitasiyo oya nawe tesha umupuri wanjye nari usungu hari undi mugabo barashimuye ariko uyu mupira uyu datuwe narazina burundu ni forever none se sheri ikintu cyagushimishije nawe cyane cyane nibyo byo kukimura nta kindi yagukoreye kidasanzwe oya narishimye nyuma ndanababara hari igihe wishima ukagera finally none ukongera ukanababara oya ahubwo nawe ubwo mugabo wabona warashakaga kumukoresha nka gatrapurare kubera imodoka wamuhaye akajya mani yambeshaga ko afite amayetaje tugiye kuvanga mwana yambeshaga ko afite etaje ku irebero wabyihoreye ngo ngwiki mama Trump ndapfuye none nari nzi ko ngiye gutura muri etaje nawe urasetse ko imodoka na etaje watoreke numvaga ngiye gutura muri etaje ku irebero ndavuga ati si imodoka n'ubundi ntiyavamo etaje ni umusikama njye ko mbyumva ubwo ni umusikama yaragubeshye ariko yarayampaye ntago namwita umusikama data we byararangiye mwarabikemuye aho se sinumva bisawa nese hosta ko yitambika cyangwa ko yitambika izi ndirimbo sinarovamo oya ariko kwitambika cyangwa ku kibazo no kumva ibyo mvuga ariko Shakira baye umuyobozi Briane yatuyobozi ngo ni y'icyuma uyu
Njye Shakira nta kintu nagutoramo cy'ubuyobozi. Ndamutse mbonye nimero za Shakira ntago mwazanyira. Shakira njye ntago nagutora kandidatire yanjye y'ubuyobozi. Ahubwo aziyamamarize kuba depite. Nugiye ku nyobozi ngo ni y'icyuma. Aziyamamarize kuba depite. Abana bangahe bebe? Ariko se buriya wambabariye mani. Bane sheri ariko ndacyari icyuki bro. Mfite abana babiri basoje segonderi b'abasore. Ko mbonye wakutse iryi cyangwa ndebye. Njyewe nkuko iryinyo. Ariko buretse gato. 32. Ariko muretse gato ya mwabagore mwe mwongere mu ntega amatwi. Uri umugore w'abana 4. Urakirata ngenda cyari icyuki ndacyari icyuki. Uri umudivorce ku bagabo 2. Uri icyuki cyari bwo kwajogonyutse. Have wima abagabo. Ariko se Shakira niba umugore yaritaye akaba gisa neza ibyo ngibyo byabisiye. Urebe nuriya w'incoreke yawe wahonze imodoka akakuryohereza ugasigara uririra mu mifuka. Mwagiye mwemeruka mwagenda umubyeyi w'abana. Brian ngo mbona wakoreka yanjye ntabwo nahongo turyinyo tutaje kwiyemera kuri rubanda. Uri icyuki sura. Ariko Brian iryinyo ry'umuntu w'abandi bari bunyada. Cyangwa ndakennye bambonyesha mwambonye ndi iwacu ku ivuko. Thank you Kababwila. Umugore w'umukozi arakora arihiringa ariko amafaranga yahonga abagabo. Thank you ni Shalom Nai. Abantu muri kuri no live ya Shakira reka mba profite mugende murebe indirimbo yitwa Kavuyo yari Shannon ni umurundi kazaririmba neza. Ariko mugende murebe indirimbo yanjye. Mugende murebe indirimbo yanjye kuri YouTube channel ya Shakira mbona bihita. Kandi ziri mu nzira. Ninjye uziririmba, ninjye uzirecordinga, ninjye uyeditingira, ninjye wishutinga. Turashize. Mana cyakoze Shakira reka nkubwire iyo ndirimbo yawe narayiki nayishyiraho. Wacyondi wagenda urebuze ukuntu iryoshye maze nawe karirimba mu bukwe bwawe. None se kuko urayifite cyangwa n'amaguru? Kuko Shakira niyo waburirimbira umuneke nawe wawe. Genda uyirebe. Oya mana ko Shakira arabeshya. Ese Brian reka ndebe. Wowe wicaranye n'icyamamare we nta nubwo urabo icyamamare wicaranye n'icyamamare Shakira mbona bituraza kunsuzugura. Kandebe. Ndi umuhanzi, ndi umukinnyi wa filime, ndi umwavoka kuri social media. Ibya filime byo nabonye ubishoboye ariko ibyo byo kuririmba ndakumva. Njye mfitanye ikiganiro na Emirene cyaciye kuri The Choice Live. Ngiye kumwihera umwana narabuze aho uko mbarera. None barangije. Mvuga ko nkunda uyu mugore muri Covid. Ariko si umugore wamuretse akivugira. Uyu mugore nawe arimo arancusha ari kuncanga yancanganyikije. Ngo yaragiye navuga content mvuga ngo DJ Brian ikuzimu. Turashize. Ubwici mu izina rya Yesu kateka jina na Yesu ndakandagira ndatwika ndarimbura ndakongora ndakubita hasi. Kaibo. Mana nanjye umutwe uranyisha ariko ndarushye no kuvuga aho binageze reka mcecekeho gato. Mama Trump se yatumuceceka umugore wahonze imodoka kubera umupuri wowe. Ngo meze nka Congress muramora iki? Dare Shakira ko Shakira ndagukunda nka bumwe gusa. Shakira ariyemera. Shakira nakura nganje bigambo ngasagala nyorugambo uririmba gambo. Izi ndirimbo umuntu uzajya uziyumvira uri kweditinga. Ndapfuye twanyije. Dasha. Garame bebe. Bihambira aho kugeza mupfuye. Mana Shakira imbabarira ndakwinginze. Ngo bambonye ku misambi ngo buriya mfite imodoka ubu tuvugana ndi kuvugira kwa mama wanje biriya birago mwabonye nari ndyamyeho n'ibyo iwacu mu cyaro. Ari none umugore wa mana uyu mugore none se inzu yawe ni iyihe ngaza nitari ari hafi ntabwo mukanya wavuze ngo kwiyemera. No se buriya nge natunze imodoka nta nzu mfite genda cyaranje wahukana iwanyu n'abana bane. Izina rya Yesu binikira wapi nkodesha i Kigali hari kuri Cercle Sportif hafi ya abana banubana nabo bose. Wapi babana na mama ngen bana nabarangije ko nyoko kuki utashobora kwirerera abana ngo umenye n'uburere uba. Kandi nubundi ndi kumwe nabo buri uko bamaye konjinza. None se shu uri kwa mama wawe n'abo bana bawe bane nawe ubaka kanya niho turi twese.
ariko umubyeyi yagorwa. abasoje kwiga bari i Kigali. Aibo yawe sawa sheri Imana igikurinda ubone minervare Imana igiguhezagira ubone minervare yo nkajya kuri amena ubone icyo kubaha ubone n'icyo kubaha Ndi ku mazu y'ibyondo ndi iwacu mu cyaro naguze imodoka uzishaki kugira ngo ibintu binababaje iriya modoka nari nayibonye Mama Trump uri bari Mama Trump reka mbabwire ikintu mw'abantu urabona ko uvuze ko abana bawe bari kwa mama wawe nunanaza n'iki Kigali wenda nguje gukora ntukazajye wibagirwa hano hari abakobwa benshi bagenda bagafata abana babo bakabatwara mu byaro bakaza bakirira sho bakirwa bafata amasinaje mu mahoteli ariko akaba atagira n'ikintu kimwe aboherereza. Thank you Lili Pope mama Lili la miracle. Thank you my love. Mubijugunyange hejuru mwareka mukibuka ko mufite banyu kubuza udafite nyoka abo bana babaye yegora nose ko afite imyaka 100 ko mbahora hafi ko ari njye uhaha buri kimwe ari njye umenya buri kimwe bisobanuye ubana na nyoka urebye byenda gusa jye sinyansiga abana banjye ngo mpereyo none se abo bana bafite papa umwe cyangwa n'abo papa bagiye batandukanye cyane umwe pe gusezerana ni umwe wagutaye njye naguze imodoka njye nakoze impanuka shaki kuvuga ni ugutaruka geti y'umukara ya 24 gira icyo ubwira abagore bari hanze hano bafite abana 4-5 bazaniye nk'inshoreke we wazanye inshoreke mu bana bane irakurya Lili miracle shen wanjye ngewe ikibazo ngewe mfite abana 2-3 4 mama umuntu wakana umwana wese abari igicucu wese ngewe banza wumva ikibazo mfite ikibazo cyo kubajyana mu nshoreke ni ngewe mfite ikibazo cy'umuntu uza akabyara yarangiza agatwara umwana iwabo ku cyaro kwa mama wiwe cyangwa se ku bantu nyine wenda aho yakuriye yarangiza akagaruka i Kigali niwe muntu wa mbere ufata sinapu zo muri hoteli niwe muntu wa mbere ufata sinapu z'ibiryo ariko nyina yanamuhamagara hashaka no kumwita abizireza ko yamusindiza kwa mama wanje uko mbonye konjinza kwa mama wanje no mumaze ibyumweru 2 ndi mu cyaro cyakindi umuriro twawubonye umusibe ejo hashize nibwo baduhaye umuriro kuva navuka nta n'umuriro twanagiraga nta n'amazi tugira none se ubwo mu cyaro cyaguteye ishema tonose aho kushira n'amazi ariko nubwo mbi Kigali ndibuka nkaza kureba abana banje aho mama bari nge ndashaka kubwirira abagore badukurikiye kuko uri umugore w'ubuhamya bwigendera wakoze divorce n'umugabo mu bana 4 uzanamo inshoreke y'umugabo ikurya utwara nta nubwo njya nsaba iposho njyewe abagore bari hanze hano hanze kuko abana bane badashobora kwicaza akabuno hanze bakorerera abana ntabwo njya nsaba iposho kuko bazazana naraje abo bana 4 n'imitungo abagabo babasigiye bakayisesagura batubwira ubabwira bwabyo ubu babwira agahinda wagiriyemo kuko azanyemo si yose umupolisi harya wakubonyoraga batubwirire ubabwire ibibi byabo bamenye ngo reka mbahe ikinyarwanda kiryoshye abana nibamara gukura batangiye kwirwanaho babone gutambikiza umupuri nabo bamonye reka mbahe ikiganiro reka mbahe ikinyarwanda kiryoshye cyane niba bakubyaje iyo wemeye gutega umupuri wawe bakawupurikamo bakawurangiza umwana akavamo fata uwo mwana nk'uko nawe uzi wagiye gutega nawe atagutumye ngo ujye kumutegera bamugushyiremo rero uwo mwana neza wirengagize papa we wakwirengagije uwo mwana umwiteho njyewe nareze abana banjye urumva ndavuga naraje nkora igisekirite shaki igisekirite ndagikora mazemo imyaka 4 bamapromosiyo bangira umuyobozi maze kuba umuyobozi ndagenda nkorera kategori umugeze kuri kategori yo gutwara ritiko ku rwego rwanjye nubwo imodoka yanjye yayiriye uriya papa wajyanye imodoka mbeshya urukundo najyane nzabona n'izindi urumva ubu ngubu nongera guseka nta mbaraga mfite iyo kategori mfite kategori B na D na D1 yari tipo ndayifite ngo ngwiki izo kategori ndazifite nazikesheje kara kavati ya D1 bibaho Brian wowe ufite imodoka natwaraga ya modoka yanjye natwaraga muri Yego Cabo nkatwara bari aba DJ sinzi aho bavaga bavuye urumva nkakata amajoro yose nkorera abana banjye gute baguterira ukajya kwira gusakuriza abagabo ngo baguteye inda wareze umwana wawe byakunanira ukareka gutega umupuri mipuranye mukayishyira wafunze umupuri wawe niba udashaka kuzarera abantu nicyo nacyo nicyo babwire murakoze murajya gutega umupuri bagajomba abantu bafite intanga zirakora naga ari ibipucuri zirananga umugore wirwanyeho numara kubumbura umupuri wawe hitumenya ko hagiyemo impanga 5 urasetsa
Impanga eshanu subuna n'intanga zanuza nazo zavamo impanga eshanu. Ntukambwire zitavamo. Ako kantu gasubiremo bagusabye ugasubiramo. Nagukunda iby'intanga. Wikanywa nkubwire niba uzi yuko we ugiye kuryoherwa umenye ko mu kuryoherwa hazavamo na abana bararyoha sheri umwana araryoha koko niba ari rumaga wabivuze umwana araryoha urumva nanjye narawuteze umupuri barawupurika ariko nanjye ubu nta umuntu wapfa kumpurika mu Ariko mwana mwana uyu mubyeyi nta mbaraga mfite ndarushye. nta muntu wapfa kunshyira mu mwana wancaje njyaho iruhande rwawe. Iyi ni Samsung sheri wanjye. ntago ndi mukuru ku rwego wambuza kuvuga ukuri kuko nabyayemo umukobwa mu bana bane bro kandi sabo ngabo muri gusubiza nabaye ni nabaye muri comment. Yego ningabanye kuvuga ngo ndakuze wakubwira imyaka oya wirakara shimana. Oya umuntu wese wabyaye abakuze habyaye ndi proud y'abasore banje mfite abasore babiri basoje segonderi bafite imyaka 20 gukura mamumva ari sha gukura n'umugisha gukura niki nyine umva umuntu yakubwira gukura bugira imyaka 80 yo erega niyo wayigira dore haje umuntu witwa Godimada ngo ndi proud y'ubugoryi bro ibaze naga ari ubugoryi nawe byakubaho Godimada hari igihe umwana we bizamubaho sheri humura uri kwisi si wambaye umubiri se nta kibazo nanjye umupuri narawutanze ariko narasezeranye sheri ntago bapfuye kumbyaza gutyo gusa nyine warasezeranye ariko niwari urambye ariko niba umugabo byanze nagomba kujugunya abana shaki abantu bajugunyira abana abagabo nta bwenge baba bafite vunikira abana bawe Imana ariko nawe igomeza kugutambikamo akantu k'isezerano isezerano se uticayemo rivuze nyegekere haho ngaho sheri ntacyo rivuze nta kintu rivuze zisa uri nyamwigendaho urindushye nk'abandi bose ariko Godimada ari kuvuga nabi ngo ndi kubahere ubu se kukugira inama yo kurera abana bawe n'ubugore ariko se twari dufite ikibazo ariko se ninde wababwiye yuko iteka ryose iyo umuntu bamubwiye nabi nawe bagomba kuvuga nabi nicyo kibazo ntago kwiyakira birakunda mwana mugira ibibazo byinshi ni mujya muvuga neza warazanye n'incoreke mu buzima bwawe ubu ntabwo uriyakira ko watandukanye n'umugabo urambabaje wewe wahaye Shakira inkuru ntabwo nabajugunye ako Shakira umuntu uvuga ngo umuntu yajugunye abana ndi kumubwira ngo ndabarera buri kimwe cyose ni njyewe mama wanjye afite imyaka hafi 100 yavutse muri 40 nduzi ko ari 40 ari kumva mama nukuba bahari kuko ntashobora kwishyura ishuri kugira ngo rega banamufashe n'utwo turimo wa muntu nta n'ububasha bwo kwishyura ishuri ry'Ikigali mfite tesha oya ibyo kwishyura ishuri byo haje ibintu byo kwishyura 100 ku gihembwe abana bose bariga mu Rwanda umupuri waramombeye naribi bari kuguhamagara nzo none se sheri uba wumva wacuruza umupuri uba wumva wakora hari umuntu mbwiye ngo umupuri waramombeye cyarahombye uyu mugore n'umukozi arakora akorera ubuzima bwe n'abana be ntago mumukure mu bantu bacuruza umupuri ugusa yagihaye umuntu nyine akibyiniramo amurya utwe kandi mu musangira gendo nimukizerere mu bagabo reka mvuga aka kantu nemye ndeba neza abantu mu ndebe nimba uri umugore ukoze divorce n'umugabo kwifata bikakunanira fata ibyo umugabo agusigiye ubyegeke ku bana bawe iyo ncereke yawe ujyane igitsina cyawe cyonyine ibyo ugabanya n'umugabo bisigiye abana bawe kuko abagore benshi baza kudivorusa bimbwira ko abagabo bari kubareba babakunze hoya nawe uba bakunze babashaka utwo n'utwo twanyu mufite nibyo byabaye kuri uno mubyeyi mutandukanye izo ncoreke zanyu muzanye mu buzima bwanyu n'imitungo y'abana abagabo babasigiye nimba atari ibyo muzahora mu marira muzahora mu gahinda kwifata biranze basi tandukanye ibyo ufite ubitandukanye n'abana bawe naho umugabo aragiye umugabo amaze kugenda uzanyemo indi ncoreke y'umugabo amaherezo usaba arayahe uba ugiye gutera abana bawe agahinda njye ndababwiza ukuri uba ugiye kubatera agahinda
rwose reka mbabwire abagore ibi bintu mujye mubikuramo amarangamutima. Nimba ubanye n'umugabo nyurwa n'uwo, ariko uwo mugabo naramuka agiye akaguta, wifata ubuzima bwawe ngo ubukiniremo. Nicyo gihe cyawe cyo kwiga. Erega ushobora no kuba utamufite nawe ukajya ujya kugura inshoreke ku ruhande. Birashoboka ko umugore yakora, umugabo yamuta akagenda, umugore agakora akagira amafaranga, aho kugira ngo uwo mugabo aze mu buzima bwawe aza akuvuyange agutera agahinda. Nawe ugafata amafaranga wakoreye mu byuya byawe ukagura inshoreke y'umugabo ikagukubitira, ubundi ukataha ukaryama ariko utayizanye mu bana bawe. Mwiga kwirwanirira. Kuki mwumva ko abagabo ari bo bazabasanga iwanyu? Kuki mwumva ko abagabo ari bo bazabasanga iwanyu, bazaba basanga iwanyu iteka Eva? Umugabo yangize gutya, umugabo yangize gutya. Nawe ufite amafaranga genda umugure umubabaze, umuzane mu rukundo, umubabaze nawe ababari. Kuki abagore ari twebwe duhora tubabara? Umugabo yangize gutya, umugabo yandiye utwanjye, umugabo yansigiye. Nawe ko rushaka amafaranga, ariko njyewe mbona barya nawe ubishaka wese bakurya gute, bakurya amafaranga gute? Ni wowe nyine uba wagiye kubirarika cyangwa se no kubimuhereza. Wamungana umuntu ni wowe ubabara, abakobwa nibo bahora bababara, abagore nibo bahora bababara. Namwe ariko mujye mubababaza iki? Mubabaze kimwe. No umuntu uramuta higiye ukamuha n'utwa, ariko twisanze niryari twisanze umugore ari ugomba guha umugabo amafaranga. Ibi bintu muri mumbwira Bibiliya byanditse. Bibiliya iravuga ngo umugabo uzaza urya wiyusha kuye. Bisobanura ngo umugabo ni ugomba gukorera iki? Urugo. Umugore nawe azaza byararushye. Bisobanuye ngo umugore agomba kubyara arushye, umugabo akamutunga. Niryari twisanze umugore abagabo bateka imitwe akakubwira ngo ntiza utunga umugabo. Uyu mugore ngiye yazamutse binera imbaraga, bima courage yo kugira icyo mbwira abagore. Ayisoya nge ndababwiza ukuri. Ariko ubundi wazaje naguha ikiganiro, urabyumva utebwe? Tukibwirira aba babyeyi bari hano bari gukina n'ubuzima. Umugabo wawe uri kumutunaza, ariko umunsi yakuvuyeho sheri uzajya kugura igitsina. Uzajya kugura igitsina nyamara icyawe warakibona ukagifata nkaho nta kintu kivuze. Uzajya kukigura ugihe n'imodoka, ugihonga imodoka. Gute bakurya koko? Bakurya ituru, bakurya n'ibyawe, birababaje. Ubundi ni wumva umuntu umugabo agusabye amafaranga ujye umwumva nk'umubuwa ninjoro uduhira uri muri wakubujije amahoro. Ujye umwumva nk'umubu uduhira mu gutwi. Hanze hano hari ba smart wire, hari abagabo ba smart wire, hari abasore ba smart wire. Icyo bazi ni ukubunza umurizo gusa, ubundi agukubita rimwe ahinga nk'uwihingira umubyizi. Akubita rimwe ubwa kabiri agatanya kukubwira ngo mwana ngo ngaho se nizi 100. Umugabo ukuguza jye umwumva nk'umubuduhira mu gutwi. Jye umwumva nk'umubuduhira mu gutwi wakubujije amahoro. Ngese shaki hari umuntu ugisaba indezo ku bagore badafite icyo bakora, nibo birirwa basaba indezo. Nase umugore yaba yarigize azi guhigira abana bakirwa yirukanga inyuma y'umugabo utarahaye abana bagaciro ngaramusaba indezo. Ku bagore batinya gukora nibo bonyine birirwa bazunza karago basaba indezo. Ariko ibingi nubwo bigikanga abagore, mubanza munabimenye. Abagore barihiringa barihiringa, babyuka kare bakaryama batinze, barihiriye abana babaye abagabo, abandi babaye abagore. Nta mugore wagagombye kwirirwa yirukanga inyuma y'umugabo. Indezo ibyo ngibyo biri mu bana bo kuri social media, bano kuri TikTok birirwa babyina hasi hejuru, nta kintu bakora. Nibo birirwa bateza akajagari ku bagabo bababyayemo. Ariko izi saha mani umwana n'uwawe byari ijana uzikaraba wari wowe uzabirerana. Abagabo nibasaza, abagore nitwebwe dusaza. Njye nababwiza ukuri, abagabo nibababara, abagore nitwebwe dukomereka.
tubabeshye se umugore wihaye nasaba indezo hoya ntago gahunda ari ugufunga agapipi ahubwo ugafunguriye ndi ryari mugire gahunda ryari ugafunguriye nde ryari gafungure mu gihe cya nyacyo kandi bitaguteza risk naho umuntu umufungurira agapipi yagusabye n'amafaranga bwo sibyo ni ibiki niho bumuguze se ese kuki mutagomba kumenya ngo umuntu mana abagore mwadivorushije mwana mwiyubahe bro mwiyubahe bariya bose babazaho kuko bazi ko mufite ibikomere baza babirukanka kuko bazi mufite ibikomere bakabikundishwaho ariko icyo babagambiriye nta kindi ni ukubarya utwanyu ego neze nyenda kubeshya